Se we, yewe ubushyuhe, yewe ubushyuhe, yewe Umva ubushyuhe. nkubwire, Sandi, uzi uyu muntu? Yesu we, ko nta kintu ushoboye. Ndahiye, ndahiye. Watuzanye hano nta kintu ushoboye. Oya. Nimba nta n'ikintu ushoboye, njyewe kuza kundisha umubiri gusa. Oh, none se Ari kuza kuturisha nyine umubiri. Sandi, babese. Uzi ko kugira ngo unyishyure bikunanire, ahubwo wabikora ukareka Nyine kunyishyura. uyu nguyu Cyane rwose. Uyu nguyu wagira ngo afitemo umuriro mu nda. Umuriro. None se niba wararongowe n'abagabo nka 50? Watuzanye hano gukora iki nimba utabishoboye? Reka numve uyu nguyu. Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Ko muri buze kunkuramo kameza bugari. Yesu. Iyi mbwa ubu nayicaho ukabibona. Ubundi ushoboye iki? Umva, noneho reka mbereke, reka mbishyure mugende, sibyo? Utwishyure. Ntabwo wandisha umubiri ngo nurangiza umbwire ngo ugiye kunyishyura. None se ubwo muragira ngo bigenze gute? Ese Sandi, reka nkubaze, kubera iki wari uzi ko nta kintu ushoboye ukatuzana? Reka nkubwire, buriya iyo ufite amafaranga ntiwishima uko ushoboye. Amafaranga? Iyi, None none amafaranga aragushuka Reba ukatuzana. hano. Yego. Urashoboye cyangwa se ushoboye? Nkora amasegonda 2. Amasegonda 2? Amasegonda 2 agatuma utuzana hano. None se ubwo mbigenze gute? Ngaho mujyeho. Kajya muri roho. Mubyikorere. Tubyikorere gute? Si wowe watuzanye kugira imbwa nk'izi? Ubundi guca umuntu ahura nawe. Yego. None se nimpfira muri buno buriri, ubundi bwo Uzi upfuye, ubundi se umugabo Watuzaniye iki? Ukabareba. Watuzaniye iki? Umugabo udashoboye kurongora, umugabo utabyara. Yego. Ubundi umaze iki mu rugo? Umaze Isi iki? umariye iki? Okay, reka nkoreshe umunwa. Koresha umunwa. Ukoresha iki? Bashiriza hasi. None se ikibazo kiye none? Jya hano. Aho ngaho. Nyine ariko mwumve nyine babwire, ndabona mumeze nk'ibisamagwe mugiye gufata. Hora tuzanye se, tuzanye. Sasa ntangiye no kugira ubwoba. Ubwiki? Wagira ngo ushaka kundya burundu. Kuramo ibyo ukora nshaka. None se mugiye kunyirongorera ndabanza kuri nde? Wowe ubona wese. Uretse gato, uretse gato. Uretse se igikanda. Ndabanza kuri nde? Ibanza kubona ari. Ariko unyigishe kuko ntabwo nzi gukora. Ese watuzanye utabwiye? Yesu wanjye. Sha. Uretse kubanza nkuremo ino pana, reka mbanze nkuremo ino pana. Ubundi gukuramo ipantaro bisaba iminota ingana? Yegura. Ariko se ko mbona mushaka no kunkubita, ndi bubishyure? Kuri twishyuza twe ntabwo ugiye tugiye. Ndabishyura, ntabwo mubishyura. Niba okay, ngo banza basi twishyure, banza utwishyure. Mbanze. Nabanza kuri ibyo akora twishyure, hari ikibazo cyangwa ikibazo n'ubundi? Wowe ufite ikibazo se? Nta kibazo ufite? Nta kibazo. Kumva numeze nk'umuntu ufite ibintu. Bino bintu ni ubwa mbere bimbaye. Waje kutugura udashobora. Yegura. Shyirira ino pantaro hariya. Sana hamwe cyangwa si ipantaro gusa. Ariko nta no kumpa ka keya. Keya? Keya. Keya ukeneye izindi se n'izindi? Nze mubwire ngo chéri, bébé, njye nabyumvira. Ndagira sentiment gute rero? Ibyiyumviro se? Zishake. Ko muzi ko mbona mugiye kumva n'amasaturo ubundi. Ibyishimo ugomba Njye ari ibyo ngibyo nabivamo simbishyure. Yego, twashitse hano. Univuga. Ahubwo se kumuriga gusa. Dutangira akazi katuzanye, si? Atuzanye, gira vuba. Ngaho garama neza. Ahe. Se ni uko nguko bimeze? None se uragira ngo mbigenze basi? None wasigaye mu nyirongorero. Bigenze gute se pesi? Reka nkubwire, ubundi urabizi, ntubizi ibintu. Uyu mugore niba uri ubundi ubyaye bo kangahe? Buriya wishe nk'abana 10, niyo mpamvu ndi kukujyaho. Ibyo se birakureba? Okay, garama. Ibyo birakureba? Garama, ndakwishyura wagaramye. Sawa. Ariko Hajya wowe witwa ndera? Nitwa Sando. Sando, Sando, urebe. Yesu we, yewe ubushyuhe, yewe ubushyuhe. Umva nkubwire, Sandra, uyu mvuze uyu muntu. Yesu we, ko nta kintu ushoboye. Ndahiye. Watuzanye hano nta kintu ushoboye. Oya. Nimba nta n'ikintu ushoboye, njyewe kuza kundisha umubiri gusa. Oh, none se Ari kuza kuturisha nyine umubiri. Sandra, Uzi ko kugira ngo unyishyure bikunanire, ahubwo wabikora ukareka Nyine kunyishyura. uyu nguyu Cyane rwose. Uyu nguyu wagira ngo afitemo umuriro mu nda. Umuriro. None se niba wararongoye n'abagabo nka 50? Watuzanye hano gukora iki nimba utabishoboye? Reka numve uyu nguyu. Umva uwo ngo nari. Ko mbona muri buze kunkuramo kameza bugari. Yesu. Iyi mbwa ubu nayicaho ukabibona. Ubundi ushoboye iki? Ushoboye iki? Bakunkubite. Noneho reka mbereke, reka mbishyure mu gihe, sibyo? Utwishyure. Ntabwo wandisha umubiri ngo nurangiza umbwire ngo ugiye kunyishyura. None se ubwo muragira ngo bigenze gute? Ese Sandra, reka nkubaze. Kubera iki wari uzi ko nta kintu ushoboye ukatuzana? Reka nkubwire, buriya iyo ufite amafaranga ntiwishima uko ushoboye. Amafaranga? Iyi, None none amafaranga aragushuka Reba ukatuzana. hano. Yego. Urashoboye cyangwa se ushoboye? Nye nkora amasegonda 2. Amasegonda 2. Amasegonda 2 agatuma utuzana hano. None se ubwo mbigenze gute? Ngaho mugihe Kajya muri roho. Mubyikorere. Tubyikorere gute? Si wowe watuzanye? Kugira imbwa nk'izi ubundi guca umuntu ahura nawe. None se nimpfira muri buno buriri ubundi bwo Uzi upfuye ubundi se umugabo Watuzaniye iki? Ukabareba hano. Watuzaniye iki? Umugabo udashoboye kurongora, umugabo utabyara. Yego. Ubundi umaze iki mu rugo? Umaze Isi iki? umariye iki? Okay, reka nkoreshe umunwa. Kurasha umunwa. Ukoresha iki? Bashiriza hasi. None se ikibazo kiri none? Ariko aka gatipe ntayo. Amatipe agira ubwembe ni ukubona abantu bagenda bafite amafaranga, kumbi nta kintu Amafaranga ntabwo baba ari bashoboye. Akantu. Usa ko ufite amafaranga akumariye iki? Akumariye Reka nongere. amasegonda 2 yonyine. Reka nongere Yesu we. ngerageze. Ko wongeye kongeraho nayica nta n'ubwo yakora. Ni ukuyica ahubwo umuntu akanayika. Nkawe umaze. Akajya no Uzi ko byareka kuyishinga. tukaguhamba nk'iyi nzu ukamenya ko upfa ubundi umaze iki? Umaze iki koko? Tumvikane noneho, ukumva wa nyama yarwowe. Inka winuka winuka. Ariko reka nkubwize ukuri, njye Winuka. uri kumva izo nshi Ndavuze ngo winuka. izo nshi Ugize urazinyishyura. kudashobora ukagira n'umunwa. Aho Reka Ntungwe. Reka njye kuri uyu nguyu niwe witonda. Vipere. None se njye ntabwo nabishyura noneho. Ahubwo umva, Reba hano. urabikora ku neza. Reba no ku hano. nabi. Ugomba kubikora. Kareka kareka karogota ni karogota twumva ibyo karogota. Buriya rero hari ibintu mutazi, njye nsanzwe ndwara umutima, ukumva nimunkubita puresha ikazamuka. Wawukubitaho n'ingumi ahubwo ugahwera. Va imbere inkora udakomeza no kundisha umubiri wanze gukora ayo masegonda yawe 2. Okay. Iso kareshya Yesu. Reka nongere ngerageze bwa nyuma, nibyanga ubwo nyine ni uko. Njye Sandra nayica si wakongera kunkuraho wawe. Nkomeze uturishe. Reka mbishyure mugende. Okay, twishyure. Kandi umuntu uri bumwishyure twese ni 400,000. Magana angahe? 400 sheri. Aho ngaho menya uri kurota. Hey! Zana mbishyure. Ndetse aya mafaranga harimo angahe? Dore ye. Bo harimo 500,000. Njyewe aya ngaya niyo twavuga. Yesu we. Fata utwo twishyure. Mbuze nawe nuko nseka. Fata. Nakoze amasegonda angahe? Reba hano. Ni 4 amasegonda 4, ubwo isegonda 1.5 nibariye. Uzi ko kugira ngo Mbariye isegonda 1.5. Amasegonda. Reba hano, reka rebe hano, ndeba hano, ndeba hano. Njye nta ndashaka ko tureba. Ko kugira ngo mfate amafaranga. Nagushyingura muri iyi nzu. None se nunshyingura muri iyi nzu uraba wungutse iki? Bikaruta ahubwo kongera Noneho asigaye. Noneho kugufasha. Ndaza ubundi 10 20. Amasegonda isegonda 1 muyabarire. Aya yonyine. Uzi ko hatavamo n'icyo kunywa. Aya ntiyavamo Yesu. Aya ngaya yanavamo agatiti katwa ari butugezeyo gutaha. Isegonda 1 nangahe? Segonda. Twavuganye. None se Aya mafaranga niyo watuzanye. Twebwe twari tuzi ko ukora ayo masegonda. Umugabo udashoboye. Niba mutayashaka noneho reka mbereke. Katurebe. N'ubundi nyakorera mugaramye hariya mwanitse iyo mitambiko mu muhanda muri kugenda mudandaza amagara. Yego ye. Mureke turebe njye ndashaka kureka agatipe ibintu kari kwica. Hanyuma amaheri twese ntabwo tuva. Iyanjye ntabwo iyanjye ntirongora rero ngaho mutahe. Ntabwo ubizi. Ibyo se urabizi? Ntabwo ubizi. Reka nkubaze. Twagukorera. Iryinyo rimwe rigura 400. Mwebwe muri hano mufite 800. Ibyo bitsina byanyu ko ntabyemera. Urimo urandika iyo bikaka. Waruje kugira no kumfata mu matama. Umva nyine. Urishyura 400 cyangwa ntabwo uyishyura? 400 ni ukuri kw'Imana. Urayishyura, uyishyura. Ibintu ni bibiri. Ibintu ni bibiri. Tubwire. Vuga. Uyishyura. Vuga ariko. Tubwire. Kagabo kihaye kurwana natwe. Kihaye kurwana natwe. Oya. Nagafasha noneho. Oya. Nagafasha. Urayishyura cyangwa uyishyura? Urumva? Noneho uretse urishyura. Uretse twumvikane. Aha murekure twumvikane. Yesu ko mushaka ko wikoraho. Yesu we. Noneho ngiye guhamagara polisi. Fasha hano. Polisi wahita wishyura 800. 800 ahubwo ukato. Tugize kwereka umubiri wacu urawuturishije uraho umubiri sasa uraho ngo ugiye guhamagara telefone irihe ngo unyiguhe uhamagare ibyo uhamagara. None reka mberekere ntabwo nabishyuye amafaranga y'ubusa nagukoreye isegonda rimwe n'isegonda sabi. Oya ugomba kubera ko ni wowe winaniwe si oya banza mureka banza umwanya wadutesheje igihe wadutesheje ubundi iyi minota tumaze hano tumaze gukorera miliyoni. Reka noneho reka mwe kinini kicyongera akanyabugabo. Ikinini kikise. Reka numwe kinini. Reka wikini. Kamubwire. Zana telefone hari. Zana telefone hari amwishyure. Muhereza telefone akwishyure twigendere. Si telefone ashaka. Jakura jya uko jakundisha. Jakura. None se nakundisha umubiri. Ntabwo ngewe nasigara ngewe ye. Uba banguka. Aranyishe nari nabishyura. Aranyishe. Nakwishyura. Gera vuba. Nshyire hangahe? Urishyiraho 400 ni amatwi ufite cyangwa uragowe? 400 y'ibice. 400. Ndashyiraho 30 ubwo ni 50. 30 y'iki? Aya matwi nawe uzabona gushyingura hano. Nuca kuno gutwi sasa rero noneho ntayo nibishyura none. Uzi ibintu tujye kumukorera tujye kumushyingura ari muzima. Tukushyingure. Ubundi butera icyuma hano ntari. Ibintu uri gukanga. Urumva ariko tuvugishe ukuri. Uri gukanga nde? Tuvugishe ukuri. Uri gukanga nde hano? Cha niba ushaka mu giti ariko nanjye ngo namwica. Mwica benshi. Bayo hano. Bayo. Murekure. Kakagabo. Ibonye. Kandi gira vuba. Kwishyure. Urumva? Kwishyure. Reka mbishyure. Urishyura. Nishyura. Hagiyeho 500 wambwawe. None se niba ndi bubishyure ubundi izo sinizi. Sasa izi ndanda zicaramo hano. Izi ndanda zicaramo hano. Kubera ko nta kuntu ngiye mwafatirana. Ndabikiramo hano ndakazikubira. Kakagabo. Ndabitiramo hano kugira ngo mwemere ko umva muremera kugenda ntabishyuye. Ugomba kutwishyura. Kandi mureke tese. Okay. Iyi mbwa narayoroheye kugira ngo Ishyura. Reka bishyure. Ishyura ku banyoko. Ugomba twishyure. Nabe byumvishije. Uretse bishyure. Jesus. Abone ibyo yatubize. Ubundi nkawe. Nimero zawe, nimero. Mukoresha 708. Mukoresha kode cyangwa mukoresha. Se nomero gapfe nabi. Mama yiwe baranyambuye barangeneye kugamo yewe. 708. 7 ni ntabwo ari kode. Ntabwo ari kode. Ayo gukata ko ntayo ariho. Abagahungu uba muzima. Uba muzima. Reka bishyure, Na n'ubu ntabwo arakwishyura. Ntabwo arakwishyura. Ma! Si wambwira. Cyangwa umugabo umeze nk'uyu. Hajya wambwira. Nakwishyura 400. 400? 400. Nanzi ko njye kugura 100 wowe ntugishana. Ashobora nanjye munkubita. 100 100 100. 100 100. Muri sare icyo nakoze. Ntacyo. Si wowe watuzanye hano. Ibyo udashoboye. Wowe uri no kuturwanya. Ukanadukubita sha. Utanashoboye. Wakubona uri kurwana gusa. Nuko nazigenda zihagaze gusa nta kintu. 0.8. None se ndakubwira we nimero kabiri kose. Okay, turafatanyije yishyure basi yose yashyireho turigabanira. Reka byokere kambijije akakabwa. Nawe uri mbwaka. Seba kandi wa muhungu kandi ushaka ko tukwica. Reka nkubwire ndagukurira amenyo mu hano. Uyakurira. Mi. Umusuti muri gusa. Mi. Nyoko cyoko oku. Hako uwo kamuswa gatugwaho mana. Ngiye umva kareke katwishyure. Twishyure twigendere. Ngo nawe urishyiramo. Urogotwa uvuga nimero ukakutwa n'inkuba. Uri muri ariko dore ko kuri njyewe muri kuri. Ndakubita ibeshye se ngo ibeshye. Reka none sindi gukanda. Shiraho komanyo. Sindi gukanda akanyenyeri se. Ndi kugakanda. Uragakanda umunwa wawe. Nyine nuko mutari kubibona. Akoteze burunga nkizi. Tugize kuturishoboreresha. Tugize kurwana nawe. Tugize ebere manura ko kaguru kumanyo. Manura. Uzuza akamahane ubona afite amahane yo kurwana. Kuki utari kurwanira gashoboye nacyo gashoboye. Kuki utari kurwana? Muhereze namba vuba vuba. Atwishyure twigendere. Akira vuba. Akira bene wanyu. Umva sigara kwishyura ngenda agiye uransanga. Genda ndaje nsanga. Ibeshye. Nubu naguranye akantu. Nanyuzwe. Kandi ntabwo ujya wumva agatipe. Umubare w'ibanga. Ese umubare w'ibanga wenda wuzi. Umubare w'ibanga ndawuzi njya mumenyera umubare w'ibanga. Ndi kuvuga ngo ngiye gushyiramo umubare w'ibanga. Singazi. Desira ku isi muko yaje. Umva ngaya twayabonye yizire twigendere. Wibeshye ukankura. Utangiye urukweto rwanjye se. None se ugiye kutwara utware n'inkweto zanjye. Apo uranshaka. Akagabo. Uranshaka iki mu by'ukuri?